Hello guys, I would like to comment on this one. Vuga ikinyarwanda. Mumbabarire gatoye. Uvuye muri Ameri muri Nigeria. Uraho ari? Ntabwo ndi muri Nigeria njyewe. Hi. Nitwa Aline. Ego. Nkorera Dubai. Turashize. Yeah. Komeza. Nkora muri real estate. Okay. Yeah, I'm a property manager muri Golden Gateway Real Estate. Okay. Mbonabonye iyi topic imaze iminsi igenda ibijyanye n'abakobwa babyina bambaye uko bavutse bambaye ubusa amagara y'itanze. Ni ibintu bibabaje ku banyarwandakazi kuko ntabwo nari nzi ko no mu Rwanda ibintu nk'ibi ngibi bishobora kuhaba. Nkanjye nk'umukobwa ni ibintu bibabaje kuri njyewe ndetse ni no kwica izina ry'abakobwa bakorera utuzi hanze mu mahanga. Igituma nsabye Godfather ngo ntere comment kuri ibi bintu ni uko hano muri Dubai akenshi ibintu bigira hanze nibyo bahita bazana naho ngaho mu Rwanda. Nkanjye ukora muri real estate akenshi nkunda guhura n'abashoramari benshi pe bashoboka kuko inaha amazu ni industry y'amazu nicyo kintu gikomeye cyane muri Dubai. Niyo industry bamo amafaranga menshi. Rero bigatuma abo bakire bahura bakora amapati bagahura n'abakobwa batandukanye mu bihugu bitandukanye. Hari umuntu uvuze ibintu bya porta poti. Ni kesi ndende yabaye hano Dubai. Sinzi niba mwumva ikintu kijyanye na porta poti. Nubwa mbere mu urayidusobanurira. Okay, porta poti. Dufite siwe tukuzanya hani wowe wizanye. Tugufitiye ibibazo ibihumbi n'ibihumbi tugiye kukubaza. Njyewe ndabisubiza nta kibazo. Ndabisubiza kuko nta kintu cyo guhisha kirimo. Urakoze cyane. Ndanababaye cyane, mfite umubabaro mwinshi. Ibintu bijyanye na porta poti ni umukire araza akakugura akaguha amafaranga wumva ushaka. Yamara kuyaguha we ugatega umunwa akakwituma mu kanwa. Uretse gato nshuti yanjye. Bantu muri ahangaha nimuve mu turimo tw'amaboko mushyiremo ekutere muzicomeke kuko ibi bintu twashatse kubivugaho ubushize bari batwishe. Ndashaka muze mwumve. Ntabwo ndi butinde. Ni ukuvuga ngo uyu munsi twaje twariye Karongo Aline. Iryo jambo ongera uritubwire hanyuma urisobanure mu Kinyarwanda risobanuye iki. Hanyuma ufate umwanya wawe. Fungura mike. Ubundi poti nyine ni urabona po y'abana tu. Po y'abana. Nukuvuga ngo porta poti ni po igendanwa. Ni po igendanwa. Hanyuma noneho umugabo niba yaguhaye amafaranga yiwe yakwishyuye. Ibyo ari bugusabe byose ugomba kubikora harimo no kukwituma mu kanwa. Iyo kesi yarabaye hano muri Dubai biba ibintu birebire kandi bikomeye. Ku buryo abapolisi bo muri Dubai byabaye ibintu byageze no muri government abo bantu barabafunga benshi bari baturutse za Saudi Arabia. Ni bano barabo bari baturutse za Saudi Arabia, za Liban, baba bafite amafaranga baba ari abakire ku buryo udashobora kwiyumvisha. Kuko niba umukiriya aza akagura villa ya miliyoni 32 z'amadirham cyangwa miliyoni 100 ngahe aho bita za Palm Jumeirah abafite amafaranga. Rero abana benshi cyane cyane byatangiriye mu bano bakobwa bo muri abamorokan akenshi bahano nibo indaya nyinshi hano Dubai nabo muri Morocco na Russia b'abazungu n'aba Nigeria. Ego hano muri Dubai uzabona umukobwa ari kuri Instagram afite ukabona arasa neza agendera mu modoka nziza aba muri apartment nziza ariko umwuga akora n'uburayi. Akabwamamariza kuri Snapchat. Hano Snapchat iyo ukoresha iyo uyiriho abenshi babazi kuri indaya. N'umugabo yakuvujije kuri Snapchat hano akenshi abazi kuri indaya ahita ajya kuri direct ahita ajya kuri topic akubwira icyo ashaka naho muri buhurire. Nta nubwo atinya no kukoherereza ifoto yambaye ubusa. Kuko njye narabigerageje kujya kuri Snapchat kwa kundi ushaka kwifatira amafilter, amafoto wajya ahantu heza. Ntangazwa no kugenda ubugenda ubona ama request ariko ukabona ni ibintu by'uburaya biberaho. Hano Snapchat iberaho uburaya. Umuntu ba Dubai hano yambera umuhamya ntabwo ndi kubeshya. Niba hano harimo abantu baba za Dubai. Njye mpamaze imyaka 4 hafi 5 nkorera muri iki gihugu.
komeza tuguteza amatwi abakobwa benshi rero hano kubera ubwo buraya bwafashe indi ntera ntabwo batinya gukora amanuza ama night party mumbabarire ndi muri office abantu bari bari gusakuza reka njye mu ahandi hantu njye muri meeting room mubishatse nashyiraho na video ntacyo ubwo rero ugasanga abakobwa benshi bajya mu mapati night party izo night party yo zibereyemo usanga harimo n'utubwa utuno tubwa tudushiwawa nuduki ugasanga hari n'abakobwa bakwita chiwawa twabameka chipapi munyonyo twa tubwa nyine tuba turi tunzinya baratubarongoza ugasanga umukobwa muhaye 25k dirham n'amafaranga menshi ushyize mu manyarwanda akemera kurongorwa n'imbwa njyewe reka nkubwire hari umwana wo mu Nigeria hano yari afite umu boyfriend uturuka muri Cyprus baje gukodesha inzu muri company yacu ewana bishye one check hano muri downtown kuko ofisi yacu iherereye hano muri downtown mbaza umukobwa ndamaza ndise uyu boyfriend wawe kuko tukubaza information zose kontra turayishyira mu mazina yande n'ibiki n'ibiki umugabo arambwira ngo muyishyire mu mazina yanjye in case uyu mukobwa ari bumunzanire ibibazo ndamukicking out ndanyire ndamwirukana mbaza umukobwa ndise akazi ukora nakahe arambwira ati wapi njyewe ndagenda nkaguma mu nzu any service asha service yari yose akeneye nkayimuha arangije arambwira ngo yazanye n'abagabo batatu b'inshuti ziwe barangije bamuraraho ijoro ryose ariko ntabwo byamubujije gutwara amafaranga ibihumbi ijana by'amadirhamu ni amafaranga menshi ku mwana w'umukobwa utagira ikintu akora mu gitondo nta kindi kintu akora abyukira muri Burj Khalifa Dubai Mall agafata amafoto nta kindi kintu akora abanyarwandakazi batangira kuza kubona njya mpabona n'abanyarwandakazi kandi nzi b'abasirayi queen birirwa biyamanza aho ngaho kuri ntuza kuri YouTube ndababona I am telling you hari restaurant nyinshi bajya bariramo hano za Dubai Mall navuga amazina yayo meet wa Mike Sanjake my friend we are here turimo gufata testimony kandi hano harimo no gukebura ari ne mbere yuko avuga yanyandikiye yamaje kunyandikira fata umwanya wo kugenda tumutega amatwi fata ijambo hari umuntu kuvugiramo yes hano harama ushaka kubona indaya zituruka mu Rwanda abaslay queen ukabona n'abagabo bari kumwe wazasura ama na restaurant yitwa za doll aba muri Dubai Mall za Selavi na Dubai Marina naho ariko cyane cyane hano downtown niyo bakunda kuba bari ugasanga hano ikibazo cyaravutse abanyarwandakazi abagande baba ikibazo muri Dubai kuko usanga iyo ugiye ahantu hari ahantu barangurira abanyarwanda benshi iyo baje guhaha bita zadera iyo ngiyo usanga bo banahagaze ku muhanda amadiramu 20 none ukabaza umukobwa njye hari umukobwa nibarije ubwanjye ndamuhagarika ndamubwira nti mbabarira umbwire niba ushaka akazi njyewe nkaguhe muri kampani yacu bari bakeneye office boy umuntu utanga icyayi ukora coffee ibintu nk'ibyo ngibyo ndabwanje nawe wabikora uzi ukuntu yansubije yarambwiye ngo ntabwo nshaka kwirirwa ngo nkorera abantu meze nk'umugaragu ndangije ndamubwira neza ari ukuba indaya ari no kuba umugaragu wahitamo iki njye nkeka ko ikintu gikurura uburaya harimo n'ubunebwe harimo no gusuzugura umurimo wari wo wose umuntu aguhaye kandi utanga amafaranga cyane cyane hano mu mahanga njyewe naje muri Dubai ababyeyi banjye barambwiraga ati oya ntabwo bishoboka ko wajya muri Dubai abantu bose bagiye muri Dubai babari indaya ubu urumva icyasha dufite bazi ko abakobwa bose bari muri Dubai twese twabaye indaya kandi twe dufite career bikatwicira izina aya basireyi kwine b'abanyarwanda bazi naha bakaza bakabeshya abana b'abanyarwanda ngo barakora aya mafaranga bayakura mu busambanyi njye mbihagazeho 100% ntabwo uzambwira ngo umukobwa yubatse etaje ya 500,000 atasambanye erekana niba kuko hano muri Dubai ufite business ugomba kuba ufite trade license
urumva nta trade license ufite uzanye n'umugabo arakujyanye muri Dubai Morago araguhaheza Louis Vuitton za kizose n'ibiki n'ibiki ugeze mu Rwanda uraruye umwana w'umukobwa nuraruye umwana w'umukobwa azashaka kuba nkawe ashaka amafaranga mu buryo bworoshye namara kuyabona mu buryo bworoshye nibwo azatangira ku implementinga ibyo abona mu mahanga aho ngaho mu Rwanda atangira avuga ati kuko hano muri Dubai hari utubari hanakabari kaba Marina Dubai Marina okay winjiramo muri couple gusa iyo mutari couple ntibashaka kubemerera kwinjira kuko haba harimo abakobwa bambaye uko bavutse nk'ibyo ngibyo byo mu Rwanda nukuvuga ngo utari kumwe n'umuntu nago bashobora kukwemerera utari umugore n'umugabo ntago bashobora kukwemerera rero hari ibintu byinshi barimo barakura inaha bakabizana mu Rwanda kandi mu Rwanda ibyo bintu ntabwo narimwe leta y'u Rwanda ishobora gushyigikira ibintu nk'ibyo ngibyo kuko birimo birica abana b'abakobwa sida yabaye nyinshi hano muri Dubai nyinshi bimwe bishoboka kuko nk'ubu ngubu UAE United Arab Emirates yakuyeho irimo irabaninga amaviza mu bihugu bitandukanye za Maroc za bino bihugu kuko harimo abakobwa b'indaya nyinshi ba Maroc aba Rusia abanyarwanda aba Nigeria abo bakobwa rero b'abanyarwanda kazi b'abasireyi birirwa baza kuma YouTube bakavuga ngo bafite ama business bajye batwerekana ama trade license basa abana bacu bavuga ati dufite role model akora iki ngiki role model wacu afite many business ariko urajya kuri Instagram uraba umu influencer umufluencer wahehe uraza hano ugasambana n'imbwa uraza bakakwituma mu kanwa kuko porta pote n'amafaranga menshi nibo umwarabu yaguhaye miliyoni ye imwe hari ubuhamya no kuri YouTube nuko YouTube ishobora kwenda yarasibye iyo video simbizi nimbona link ndibuze kuyohereza Godfather arebe umwana w'umukobwa yarimo aratanga ubuhamya w'umu Nigeria avuga ukuntu bamuneye mu kanwa akaba birwaye kugeza isaha akaba afite ikibazo cy'ihungabana n'ubundi burwayi bamuteye kubera icyo kintu cyamubayeho ntabwo aya mafaranga bakora mu Burayi abashimishije ahubwo aba bakobwa bitanga n'aba influencer nibabwiza uko abana b'abakobwa babafatireho urugero niho hazaturuka abangaba barara bambaye ubusa imbere y'abagabo ni ibintu bibabaje ni ibintu biteye ubwoba aba basirayi nibagabanye kuza Dubai batwicira amazina twe dufite career njyewe nakoze muri RBA ndu mu producer w'ikiganiro waramutse Rwanda mvayo ngiye kwiga China mbona masters mitanizira Dubai ngira amahirwe mbona akazi mpindura career ariko abantu baza Dubai babakobwa buri wese bakumva ko umukobwa suri Dubai yaje gukora uburayi this is not acceptable ntabwo ibintu tuzabyemera leta nifata umurongo ukomeye mu gihe bagiye guhereza visa bagiye muri immigration bakabwira umukobwa tugiye Dubai nabanze yerekana ikintu agiye gukorayo yerekana umucuruzi bavuganye ugiye kumuhahira yerekane buri kimwe cyose yerekane ibyangombwa byose babone kumuha visa otherwise ubu buraya burakururuka babuzane mu Rwanda abana bose bo mu Rwanda babakobwa nta n'umwe ugishaka gukora barashaka kwibanira n'abagabo no kuryamana nabo ni yo comment nari mfite mumbabarire mvuga mvuze nababaye nuko bibabaje narakumvise banyandike nagomba guhereza umwanya so reka nkubaze ikintu kimwe baza abo bantu ba ubundi iyo baje bashikira hehe baza bafite commande kuko Dubai no mugi munini cyane biragoye kujya kumwana w'umunyarwanda kazi cyangwa umugande kazi yisange yahagurutse akaza Dubai nk'umuntu bigenda bite bisanga aho bate bakirwa nande bigenda bite turashaka kujya ngo tumenye ubundi aba bantu bashyashya baza bisuka bigenda gute exactly okay hanyuma icya kabiri ibi bintu ni imigenzo yabo gukora ibyo bintu ndi kumva bitanavugitse kubituma mukanwa no birababaje sobanura kuri ibyo bintu bibiri icya mbere aba bana baza bashya baza bate ikindi cya kabiri ni gute ibi bintu babikora nk'umucyo bikorwa n'abandi babikora bate ese bikorera abanyafurika gusa cyangwa nabo bantu nabo bakobwa b'abarusiya barabibakorera okay reka nsubize ikibazo cya mbere ubundi iyo tugeze hano Dubai hari abantu mwa mwarabanye ugasanga umuntu arakwandikiye arakubajije ngo wageze Dubai gute ariko ubundi normalement
kuza Dubai umbabarire wenda ndashaka gusubiza ikibazo cyawe kugira ngo wumve unyuzwe kuza Dubai uba ugomba kuza wabanje kuba wabonye akazi mu buryo bwe ubwo ngiye kuvuga mu buryo bwemewe n'amategeko ubundi uba wabonye akazi umukoresha wawe akakoreza kontra ukiri mu Rwanda aga processing visa yawe y'imyaka ibiri yamara guprocessinga visa akakohereza n'itike yamara kukohereza itike ukazuka joininga company baba baguhaye na accommodation ariko nk'iyo abandi iyo baje hano nk'aba banyarwanda wenda baba baje gucuruza n'iki bakarabaza ngo baje gukora akazi k'ubukomisiyoneri hari ababa barahamaze igihe kinini noneho we akambwira ati wowe ngwino nkujyane Dubai hari ahantu nzi akazi urikumva noneho nkuri nyimbese nguhe link nguhe passe na uzaze utujoining yahagera agasanga muri Dubai ntago ushobora kuhaba udafite visa ntibishoboka Dubai kuhaba udafite accommodation noneho ugasanga wa muntu ugutumiye aba muri accommodation isharingwa n'abantu wenda nk'igihumbi kubera ko abo bose baba bari muri overstay noneho bakabyuka mu gitondo bakajya gutega indege babyita gutega indege ajya nyine ajya gushakisha azenguruka mu makampani ashakisha akazi abo nabaza muri ubwo buryo we akambwira ati wowe wishakira itike wishakira n'akaja de poche gakeya aho kuzaba nzahagwa noneho yagera ku kibuga cy'indege wa muntu akamukwepa yamara kumukwepa akaba wenda akavuga ati hari ahantu bandangiye wenda abanyarwanda benshi bakunze kuba bari dera aho bacururiza Zabania Square aho ngaho noneho reka bari bonja nshakisha akajya wenda ngo akishyura nka hoteli nk'iminsi nk'ibiri nk'itatu akaba kubitanya n'ibigabo byinaha bitagira umutima akaba murongo ijoro rimwe undi akamurongo rya kabiri undi akamurongo rya gatatu abo nabaza mu buryo butemewe n'amategeko ikindi diaspora ya hano ikunze kubuza abanyarwanda kuza hano nta kazi kabazanye kuko dufite amakesi menshi y'abana b'abanyarwanda bagera hano bakabatekera imitwe ugasanga babaye mayibobo rero wasanga babaye za mayibobo bikananiza government ukuntu babacyura kuko benshi baranabadipotinga baturuka muri ibyo bihugu noneho ugasanga umuntu arakubeshya ati zana amafaranga miliyoni imwe y'amanyarwanda ngo ushakire akazi abo bakomisiyoneri akamushakira akazi ariko reyaroma yugize amahirwe 10% nibo bagushakira akazi ariko abenshi barabasikaminga kandi ugasikamingwa n'umunyarwanda mugenzi wawe wagera inaha ukaba mayibobo ugatangira kwiyaranja nuko abenshi baza mu buryo butemewe n'amategeko ugasanga umukobwa yikorera akazi k'uburaya abwiye mugenzi we ati ngwino nawe nguhe pasi agasanga yamuteguriye abagabo wenda akambwira ati iri joro ugomba kunyishyura commission uraryamana n'uyu mugabo umpe kuri aya mafaranga nuko bigenda bihererekanwa nuko bisigaye byarabaye ikindi warumbajije cya kabiri abarabu ntabwo bakunda abandi izindi nationality abana benshi bakorerwa ibyo ngibyo byo kwitumwa mu kanwa usanga ari abirabura kuko mu Rusiya abarusiya akenshi usanga ari indaya ziri VIP zo ziza kuri komande usanga we afite inzu afite umugabo agakorera online afite kuko hano bagira hano haba racism hano haba ikintu cyitwa ironda ruhurite y'ubwoba ku buryo abirabura baratureba bakabona turi nk'imyanda ariko indaya yo mu Rusiya iba yiyubashye bo baranegosiya n'igiciro kereka wenda nk'iyo ahuye wenda n'umupono star akaba ari bo wenda banegosiya bya bindi byabo ariko ubundi indaya z'abarusiya n'igiye muhura gutya ukabona akora no muri company runaka kuko nk'aba agent benshi bo muri Dubai usanga ari abarusiya akaza abenshi baba ari n'indaya ngenda bivuga as a witness kuko hari abakobwa dukora n'abarusiya bakora mu ma developers bakorana n'aba developers kuko hano tugira bo bita developers bubaka amazu tukagura tukanagurisha ugasanga bo baba ari aba hotels bagakora akazi ku hotels akaba naho bakururira hehe abagabo rero yuri umwirabura ntabwo iryo soko uribona niyo mpamvu bajya muri ayo masoko aciriritse akabona amafaranga menshi ariko yakoze ibintu bibi hari umuntu ufite ikibazo abazarine Godfa ni yari ngirango ni utuntu nka nubwo tuvuzeho
Umva nari navuze kuri porta-a-porte nari nzi ko yacitse ariko oya nagiracika neza nagiracika neza ikindi nashaka hari akantu ushaka kukubazaho reka tuvuge iby'iwacu mu kagari iki mu Rwanda ni ukuvuga ngo aho ngaho hari miriye y'abakobwa baturuka mu Rwanda n'abakobwa b'abanyakenya kazi n'abagize abanyakenya bajya mu bazungu cyane cyane ndetse dufite n'abakobwa bazwi hano nubwo twavuze ngo ntubavuga amazina ariko babaye abakomisiyoneri bagari kandi abo bakomisiyoneri ni nabo tubona ku ma social media basa neza cyane cyane yego hari amakesi mwigeze mugira y'abazanywe n'aba komisiyoneri tugashiduka bagiye muri ya makave aho bajya kubarongoza imbwa aho bajya kubakorera za sidi n'ibiki n'ibiki hari amakesi yaturuka mu gihe iyo hari kesi yabaye ariko nta munyarwanda wari urimo niyo mahirwe yabaye ni umwana w'umugande baranamwishe nubwo inaha dufite amakesi menshi y'abana b'abanyarwanda basigaye bapfa mu bintu bidasobanutse rero kesi zabaye ntago kesi y'umunyarwanda iraba kuko iyo bibaye komite ihita ibishyira ahagaragara ahubwo kesi ziri kuba ni izaba bihemu bazana abantu hano bakabata imihanda bigakurura nyine ubwo buraya bwose kandi abakobwa nabo barimo sinabavuga no kuri groupe baba bariho noneho rero icyo naringiye ubwo impamvu nari nseguriye ibyo nagira ngo mbaze ko tuzi ko abo tubona ku ma social media bakomeye rwose biyerekana ku ma social media nk'abirwanyeho bubatse bagize gute aribo bakomeje ubwo bucuruzi bwo kuzana abo bana aho ngaho wowe utanga iyihe nama twabirwanya mu zihe nzira kuko tubona umuntu ari brande akomeye iki ariko waganira n'abana ugasanga Dubai aramekinga shuwa ko yoherejeyo abana batatu mu kwezi byibura bakaza kandi ariho bafite komisiyoni y'amafaranga menshi kuko buri mutwe ya bageraho akabaka amatelefone akajya bajyana muri photoshoot na passport akabibambura agasigara ari kubajyana muri photoshoot ari nawe ufite chambre yaho bari ubona byazagenda gute kugira ngo bicike rero reka icyambere njyewe navuga njyewe ikintu nshaka cyabaho ko government y'u Rwanda yadufashe nuko yabanza ikagabanya gutanga impushya zo kuza inaha ikaganira na government y'inaha utari umucuruzi nta kindi kintu kikuzanye inguje wenda kugira gute ibiki n'ibiki bakabanza bakagabanya amaviza ikindi navuga nuko abana b'abakobwa bagomba kubanza bakamenya ngo uwo muntu uje kuri social media ngo yiteje imbere yakoze iki nabanza bereka ibyo bikorwa yakoze na trade nizo trade license nyine avuga ati njye mfite business iyi business yanjye inyinjiriza gutya ikora gutya anabigisha erega nabyo birashoboka ariko abana b'abakobwa ntibareke kwizera ibintu byose babona kuri social media kuko ibintu byose biri kuri social media most of it they are fake abo bakobwa baza kuri social media cyane cyane b'abanyarwanda ngo na Slay Queen ngo birwanyeho abenshi ntago baba barirwanyeho mu bundi rwego baba baryamana n'abagabo bakabaha amafaranga none se n'ubundi kubaryamana na boyfriend babo kuri gusa ntabwo ari aba boyfriend godfather ntabwo ari aba boyfriend kuko usanga hano umukobwa umubwire nk'i Slay Queen imwe yo mu Rwanda iza hano ikaza igahura n'umugabo urukumva uwo mugabo akayihereza indi connection none indi connection gutyo bikagenda ari nk'igishyendo ugasanga umukobwa akoreye amadolari hafi wenda nk'ibihumbi bingahe akaza akabakubisa imodoka cyangwa akabakubisa inzu aho ngaho sibyo wowe ukavuga uti umwana yiteje imbere ntabwo aba bakobwa bose ubona kuri social media ngo biteje imbere ngo birwanyeho ntabwo bose bafite amabusiness afatika bakora oya njyewe ibyo bintu rwose ndabihakanye cyane usanga n'abakobwa benshi banirwanyeho nta nubwo baza no muri social media ngo babivuge baraceceka they lie low nyine baraceceka bagakora business zabo bagakomeza ubuzima bwabo ni abacuruzi kuko hano haba abacuruzi b'abakobwa bari serious bacuruza pe
kandi ntabwo ushobora kubabona mu social media, ntushobora kubabona mu gi. Ariko aba bakobwa benshi, aba bana bo mu Rwanda barimo barabyiruka ubu ngubu, nibirinde gufata abarori modo babo ngo babagire bano bakobwa. Banze umenye ngo akora iki, banze umenye ngo niki kimuzana Dubai, niki kimujyana Nigeria, niki kimujyana hanahana. Ni nakaye kaza akora gafatika natwereke ofisi ye. Urugero Isimbi de Modo afite ofisi, afite umugabo, afite buri kimwe cyose. She is a good role model. Afite ofisi Dubai? No, ndavuga mu Rwanda. Ni urugero nari ntanze. Aje muri vacances afite company ye Isimbi, nuko Isimbi de Modo ndamukunda. Kubera nyine tu ukuntu n'umukobwa wavuye kure, umwana wavuye mu kure. Ni urugero nari ntanze. Ubwo urashaka pasi yo mu Yahudi ndamufite ara ntugira ikibazo. Oya, ngiye mfite umugabo wo muri Japan. Ni ukuvuga ngo rero ntabwo izi social media nizo zirangije abantu. Nizo zibarangije. Niba bishoboka ko izi social media nge nashakaga kukubaza. Anusoza. Aba bana rero nibarekeraho gufata abarori modo babo nk'aba basley queen ubuci social ngo influencers. No. Please bagomba kubistopa. Ikindi nuko leta y'u Rwanda yashyira imbaraga mu bantu baza hano muri UAE cyangwa se mu bindi bihugu, bakabanza bakamenya akora iki, niki kimuzanye, aje gukora iki, azahamara igihe kingana iki, afite return ticket. Mbere yuko bakubaza Sanja ngaho mubaze mbere yuko mubaza kanyu tugasuka. Oya Godfather ari kuvuga. Okay. Njye mbere Sanja ndamubaza nyuma yawe. Ya. Godfather atwe kureka ari wizamurira abantu kandi ari abantu ari so amayikire. Aba bari. Umbyukuri urakoze Aline, numvise ufite amakuru nyine nk'umuntu uhari muri umuntu wibereye kuri tere abarusha umuntu utari kuri tere. Ariko natwara ubushakashatsi. Twagiye tubikoraho, twagiye nge ibi bintu bya protocol kimaze nka imyaka irindwi n'izindi kurikirana ndeba nge ko nabaga mu bintu bya social media ba West Africa cyane nkurikirana abastari baho, abaslay queens baho bo muri Cote d'Ivoire, ba Nigeria ndabikurikirana ndeba amatemoignage yabo, za kujya kuri temoignage z'abanyakenya kazi n'ibyo bagiye bahura nabyo, bakavuga ko abenshi araza akamubwira ngo agiye kumukubita pase y'umugabo umushyire agakora nk'agence nk'umukomisiyoneri akaza abagera hariya, nta nubwo wa mukobwa we nawe baha amafaranga direct anyura muri agence akagahereza umukomisiyoneri akaba yafata bakabanza bakamukuraho pasiporo bakajyana n'umugabo atazi kiza kuza kumubaho akaza kuza kubona ibingwayo n'ibindi bindi atari yiteguye. Nibo baza udashaka gusubirayo, nibo baza gutanga ubuhamya, nibo baba nimubona baza akavuga ibyamubayeho, ariko uzasubirayo ntago abayishimiye amafaranga. None iyo kwa ayo majansi ahari akora ibyo bintu nka leta ya Dubai, hari abantu muzi yaba yaragifata bakora ibyo bintu nk'abakomisiyoneri, kuko Kenya ari bahiga urumva Kenya ari bahiga abo bakomisiyoneri. Ndatekereza na leta y'u Rwanda ngira ngo nayo irabahiga abo bantu batwara abantu mu mahanga muri ubwo buryo. Cote d'Ivoire ho baracira aho ngaho nyine babivuga gutyo, ariko twabonye aba Ivoirien benshi bariho batanga ubuhamya n'ibyagiye bibabaho. Nka leta ya Dubai ukuri kuvuga ngo ntabwo biracika neza, ibikoraho iki ubu ngubu? Actually Dubai muri iyi minsi irimo irarwana n'ikibazo cy'uburaya, uburaya bumaze gufata indi ntera. Usanga buri nimugoroba bakora patrouille mu duce twinshi. Ibyo Aline, ibyo turabizi byo gukora patrouille Dubai, turabizi ko babikora bagenda bafata, ariko bano abo bita the street hookers bari abidandaza ku muhanda rero aba ariko aba VIP bari aba VIP rero reka nkubwire ahantu bipfira. Impamvu ubona iki kibazo kitazanacika burundu
nuko aba VIP benshi babari nabantu bakomeye uranyumva usanga ari abantu bakomeye baba influencer mu gihugu ugasanga umuntu numu miliyarderi kandi umu miliyarderi ntabwo ari bwenjoying wenyine hari nk'umuntu uba ufite company reka nkubwire nk'ikintu kijya kiba hano Dubai hari igihe usanga umuntu afite company ukabona company rwose ifite na office ikitwa ko ari company ihayaringa ihereza abantu utuzi ifite na trade license bakanakwereka buri kimwe cyose ariko muri iyo company behind bafite ibindi bintu bakora ugasanga ugasanga umukobwa baramubwiye bati hari ukuntu wabona amafaranga mu buryo bworoshye urumva reka duhereze passport tonzi tugushakire visa ugomba kwaka passport mu buryo bwo kukubwira ngo reka bagushakire visa kuko urabizi ntabwo waba Dubai udafite visa no bakakubwira ati reka dufate passport tugushakire visa buri kimwe cyo tuguhe n'akazi hari ababijyanwamo ku ngufu akabyisangamo agasanga ari kuryamana n'umuntu ukomeye noneho yajya no kuri polisi kuko hano polisi yurinda ukajya kurega ni wowe bafunga kuko polisi ya Dubai ntabwo ishyigikira uburayi rero iyo umugabo nk'uwo w'umwinfluencer agiye ukamurega kuvuga utereka murege ahubwo ikibazo ni wowe kijyaho rero abana benshi bagahitamo kugira gute kwicecekera hari abahitamo kubikomeza bakabikora hari abahitamo kwiyambaza government y'ibihugu byabo amambasade ndashimira na ambasade y'u Rwanda ikora akazi gakomeye kugira ngo dukipinge reputation y'abanyarwanda hano urumva ugasanga rero abana benshi baricicikera ntibashaka kubivuga ugasanga rwose uwarega ni waregera akabyihorera bakabikomeza none ikibazo birimo birakururuka bikinjira no mu gihugu ibyo bintu urumva government y'u Rwanda ifite akazi gakomeye in the future kuko barabikura hano ni business barimo barazana oya mu karere ho bya niriya iba byuvuga ngo ba dance ni bari ababina bambaye ubusa byari bisanzwe mu karere oya porta poti nibyo ntazi ko byari byagera mu Rwanda ko ari umuntu azo kubikorera mu Rwanda cyangwa ari mu karere WhatsApp nyine nibiriya muzungu cyangwa umwarabu yishima ruko itumye umuntu mu kanwa kariwe yo kari byo byishimo byiwe kaba arangiza bezo ziwe muri ubwo buryo ariko sinzi ko biragera mu karere ngo abantu abirabura no batari ariko remera ko n'abakobwa babyenjoyinga kuko babibonamo amafaranga menshi of course ka nonse asubira atadinjoye agasubirayo akabikora Oye wongubu arabaye za kontineri zo kuvidura it's okay nta kibazo ariko areke kuza kugenda azana abandi bantu abigire ibibazo rero barimo barazana abandi bana ugasanga abana benshi nk'iyo tuvuge reka nguhe nk'urugero njyewe ntuye financial center si niba waraje Dubai financial center yegeranye na Dubai Mall Burj Khalifa iziriya area za downtown ukaza hano business bay actually niho unabona indaya nyinshi ukabona abarabu benshi bari kumwe n'abakobwa ukibaza noneho niba nuramu kugize amahirwe ukagaruka Dubai uzinjire muri hotel imwe bita Almani Hotel muri lounge hanyuma ibyo ndi kukubwira uzabasha kubisobanukirwa iyo muri Almani Hotel lounge hariya niyo lodge niyo bakorera mabi oya ntago bakora mabi mbese ubona ukuntu uburaya bukorwa mu buryo bwihariye kandi ntihagire umuntu n'umwe uraboko abo bari VIP babigenza urabibona hari amaclub menshi hano hari amahoteli menshi bizwi neza iyo ukeneye umugabo w'umukire ngo niho ujya ukicara mu gahuru wenda nyuzwe ariko urakoze kutanavuze n'amazina y'abo bantu
oya nta mpamvu ariko barimo barica abana mu mutwe amazina tuzari barimo barica abana b'abakobwa mu mutwe kandi reka nkubwize ukuri nkanjye ba Dubai hari ama opportunite menshi yo kubona akazi yo kubona amafaranga hari uburyo bwinshi bwiza wabonamo amafaranga udakoze uburaya reka bashimire bakoze cyane urakoze nawe Godfather ibindi reba nakwandikiye kanze ndebe tugiye kwitegereza ugiye kureba statistique ngiyewe aho nshigikiye leta ahubwo bazongeremo n'umuvuduko ahubwo naye amasaha bazayagabanye sayine za nimugoro abantu bagenda banywa amasaha abiri bagiye guhena babyukire mu mirimo y'amaboko bagiye gukora biteza imbere urumva uko bitekereza uyu ni njye niko byumva ugiye kureba waruzi ko Uganda n'u Rwanda mu mwaka wa 2018 na kangahe byari bihugu bifite abasinzi benshi mu mugeganyo byakozwe urukumva rero kuri ibihugu muri Mosanjake ko byateye imbere utubari dufunga sangahe ntituvunga saa munane ntibaba bafunze so wajya kureba tekereza ahubwo bazace n'inzoga mu gihugu babigiye nko mu bihugu by'Abarabu abantu bafokasinge mu mirimo igihugu cyiteza imbere ibyo bintu ndabashaka kwishimisha abasohoke bajye mu bihugu reka nkubaze ni gute n'ibingibi by'ubusambanye uretse gato nkubwire n'ikindi kintu wari uzi ko ibingibi batabica bagakumira burundu wari uzi ko twari tugeze kuri level abantu bose bagiye muri vakansi bakajya mu Rwanda ngo niho hari abakobwa beza none se u Rwanda ruhindutse rogi ntabwo ibyo bintu mubizi mwebwe ko mu minsi yashize n'iyingiyi umuntu wese baba abanyamahanga Nigeria bose barafashe indege zerekeza Kigali wari uzi ko nta munyarwanda ruki dating umwana w'umukobwa w'umunyarwanda akaza benshi bose bari barashyiriye mu ba Nigeria bose berekeza hariya isi yose yerekeza hariya ngo hariyo abakobwa so ibingibi ahubwo bashyireho imyanzuro ikakaye kuko ntabwo abandi bazajya bakora ngo noneho twebwe duhinduke ahantu baza kuruhukira twebwe abantu basigaye inyuma mu ntuza mu bukene babifunge uragira uti ntiturya yacu uretse gato no ntabwo igihugu cyahinduka ahantu ho kuza kwishimishiriza abakobwa bashobora kujya ngo bajye murimo bakore biteze imbere bajye kurya amafaranga bajye bajya Tanzania niho hari amazi nta mazi dufite nta plage dufite urimo kunyumva nitwe dufite ibiyaga byinshi uburetse gato na nyina nsibura vuka iwacu ariko se urikumvugiramo kandi urabizi ko ntabikunda nsoza rero kugira ngo n'abandi bavuge murabizi ko ntabwo ariko dufite ahantu heza kurusha Mombasa ntidufite ahantu heza kurusha Zanzibar na Victoria n'ahandi no kuri n'ahandi n'ibindi rero muri iyi minsi niba mwabibonaga ahubwo leta yongeremo ingufu kuba mwabibonaga abantu bose abagenga baza abanegera Kigali baramaze kuyigira Kigali abana ba diaspora ntabwo bari bakivuga ibi Nigeria baza bahita bagiye Kigali kujya gushakayo bashakaga abo bashingirwana nabo se cyangwa ni ukumanuka kujya gushakaho bishyura bagasambana nabo bakomeza ahubwo ibi bintu ntabwo u Rwanda my friend sinzi uko ndi kumvikana oya African Union ibayeho muri Addis Ababa kubera abakobwa beza bajya bashatse kwijyana Sirte cyangwa muri Tripoli muri Libya barasara bya bigabo byo muri West Africa birasara muratujyana hehe muri za kaci kwa kwigumiye ahangaha Addis Ababa ko ariho hazima reka twumva abandi Abdul ari tourisme bro Abdul komera cyane Godfather ukomera ni hano umvurimo witotomba ari wowe kibazo cyabaye kibazo kasa mutwe ni ukuvuga ngo rero buriya uwiba ahetse abegesha mu mugongo niko ikinyarwanda kivuga ubu njyewe igisimenti maze iminsi nkitemberamo mu masaha y'ijoro guhari isaa tanu z'ijoro kugeza mu rukera kugeza nko mu masaha munani ibyo ni ijisho ry'umunyamakuru ariko ikibazo wavugagaho kiriho cyeze abana b'abakobwa dufite barengeje imyaka 30 cyangwa 28 muri iyo range aba bana b'abakobwa ruzi ko bafite barumuna babo aba bana b'abakobwa baravuga ngo bavuye mu cyaro bari mu buzima bubi bakaza gukora ibintu nka biriya
abenshi baganirije barakubwira bati impamvu nihebye nuko iwacu byarangiye mama ntigeze anyitaho navutse n'igenyine mama ntashobora kongurira amavuta ndabuzwa n'iki kwiheba niwe bari bumfunyika amadorari 30 mu gihe ndimo gukora biriye iyo ntagare impamvu ya gatunye umwana w'umukobwa yandareka kuriye noneho bari umuntu babo nabo kubera ko bari muri secondaire barabona bakuru babo bari Kigali barakora biriya bakavuga batereka natwe tuzamuke ndaguhi inkuru ya nyayo hano mu gisimenti nabizindukiyemo mu kiganiro nakoraga kuri televiziyo izuba hari abana b'abakobwa bato bari mu myaka mito bari kwicuruza abana bato cyane bafite imyaka hagati ya 17 na 16 ndabikubwira neza niba n'abantu mu nzego zinkurikiye baperereze bakora ubushakashatsi bwabo baze guhera saa 5 z'ijoro kugeza mu masaha 8 z'ijoro abana bato b'imyaka 16 17 utwana duto twataye ishuri harako naganirije uwa mwana kuri hano urakora iki urabona iyi mbehe iragutunda reba ukuntu wambaye ngo njyewe ngica afite ubwoba yarazwe ndi umuyobozi ngicituma ngo naramuje niki wabuze kugira ngo uze gukora bino bintu ngo mfite umwana nabyaye umwana ntacyo kumureresha mfite mu rugo baranyirukanye urumva mu rugo baranyirukanye umwana wakabaye yiga ibi bintu nibyo tuvuga ntabwo ibihugu bitandukanye bidushima kuri byinshi u Rwanda ni igihugu cyiza cyane ariko hakwiye kujyaho indorerwamo uretse kuba ngo niyo kumanywa gusa ubu abantu bararyamye kumanywa ariko ninjoro ni iki kiba guhera amasaha 5 z'ijoro waza kugira icyo atunenga yahera muri ayo masaha nibarebe inzego zibishinzwe zikurikirane amasaha 5 z'ijoro ibyo byose biba nayo mabi mwavugagaho nabo bantu babyina bambaye ubusa biba nijoro kwinjira abantu binjira saa 8 z'ijoro aho bumva ngo bafunze utubari aho ho bagahita bafungura ibyo bintu nibarebe inzego nizirebe mu masaha y'ijoro nibyo nabo ngombwa iyo mikwa bibe nta muntu babujije kwenjoye ingano kwishima ariko abantu nibenjoye neza abantu nibambare neza abantu nibambare umuco w'inyarwanda n'umuco nyarwanda ibi bintu rero nibikomeza gukura biratuma rwose haraho numvishe ngo ni za Sodoma na Gomora numvishe muri bibiri ibi bintu nibikomeza gukura hari ikindi kintu bishobora kubagarira inzego zitandukanye nizibishyiremo imbaraga bakore paturuye bakore imikwa aba bana nibwo ari bubabone aba bana bari mu mutubare n'utubyiniro dukora rwihishwa hano turahari niba kuri imikwa bagenzure barebe aba bana banababaza iki batera ibintu kuko ibi bintu biragenda bikura kandi birafata intera itari nziza kandi abanyarwanda bakeneye kwibaka bakubaka igihugu cyiza gifite umuco kigira n'indangagaciro kandi ikindi nagira ngo nkomozeho ni ikintu kijyanye n'uko ntabwo uyu munsi kugira umuco cyangwa kumva ko Kigali igomba kuba nziza ari uko igomba kumaraho ari uko byacitse bigomba kuba ariko mu gutesha umuco umwana w'umukobwa oya ntanu bihuriye ambara uhambare neza ariko biringaniye nanone ntuge kwitesha agaciro icyo nicyo nagira ngo nongereho urakoze cyane my friend mureke tuzikubite ibibano ntabwo ibi bintu ari byo twagiye crazy njye urumva ngenda kugarukira ku cyejo dufite indaya nyinshi ni nk'uko mubivuze ariko ndumva iryo jambo rinasuzuguritse kuvuga ngo abakobwa bacu bose babaye indaya reka tuvuge ngo bamwe mu bakobwa bamwe ni bake ntango wavuga ngo ni 100% oya ni bamwe mu bakobwa barimo bajya mu mirimo yo kwiyandarika ariko twongereho ngo n'abakiriya babo baraba benshi araza uyu munsi guhindura umweje akajyana undi ejo akajyana undi harakorwa iki ngo habeho kampanye ituma ibyo bintu bicika kuko ni ukuvuga ngo bariya abantu ntibabaho batabonye abakiriya impamvu umwe ejo aza ahantu wasangaga 10 ejo hakaza 20 ni uko abakiriya bahinduranya kandi abakiriya benshi bafite uburyarya aribo bazana hano ku maspace kumva barabatuka kandi mugoroba ari buze ahandi hantu hari abandi bantu bashyashya baje ikindi Abdu nk'ikintu avuze ngo tubakure mu muhanda ngo tubabaze ngo tugire gute Abdu uvuga ikintu utanze umuti muzima n'umukura mu muhanda urabumuhaye akazi urabumuhaye undi mwuga urabugize gute habeho kuvugurura imikorere n'imyumvire kampanye yigishwa ahantu hose ku buryo umukiriya tubisigire yenda twumve ngo nabo banyamahanga naho ibyo kuvuga ngo nguki Godfather video naguhaye nanze kuvugira hejuru uyitegereze mu mabare mu tubari turi VIP noneho abatwitwe indayi
bariya mubona ku muhanda nyine murabitinda, ariko hari abandi bibisirimu bibisirimu, hari abagabo bagezweho azi ko kubugezweho uhembwa menshi Kigali, ugombye kufita abandi bana babiri upangira ugahindubanya ukagira gute ngo ukagira umugore wo mu rugo n'ujya kuvanaho n'ujya kuvanaho stress. So umuco rero ababi babi barimo babikongeza ntango ari aba bana b'abakobwa, ahubwo ni abatunze amafaranga bajya kubashukisha ayo mafaranga, bigatuma wa muco watangiye wo kubaho ubuzima buhenze wiyongera. Abantu bashaka kunyurwa na duke dufite, abantu bashaka kubaho ubuzima bw'ubuminimaliste ngo babeho no. So umwana w'umukobwa rero najya ku muhanda agataha yabonye iPhone agahita ajya kuba mu nzu iri mu gipangu cya wenyine, kubera ko hari umuntu winjiza miliyoni 5 ku kwezi kumukodeshereza igipangu cya 200 akajyazayo, umwana nawe akabona ari inyeje akamugurira akamodoka, namu arabibwira na murumuna we na mugenzi we biganye nande nande. Ikibazo ntikiri ku bakobwa bajya ku muhanda, ikibazo kiri mu ndyarya ziza ha ku maspace nahe nahe no ku maradio zikigisha ibintu, kandi mugoroba zo zigasubira hariya zigajya gufata ya mafaranga zikajya kugura ba bandi zikajya kuyashora muri ba bandi zika. Ese kuki mutabona bakura hehe ayo mafaranga? Ninde wajya guhigiraho azi ko atabona amafaranga? Njyewe ntawe nshaka gufata aba bakobwa kuko nibo bake. Udufareba iyo video ya analyse umbwire ngo abo bakobwa ninde urimo bagurira aho hantu bari peti mitsingi nani akarahure ka veka ukagura 12 Heineken yayo ugura 5 bareba umubare ubitegereze umbwire ko nabona noneho babandi twita abanyabibazo nk'uko abudabivuze ngo ni umwana wavuye mu cyaro ngo utarize ngo iki abo batize nibo boniremera mu muhanda nahe ni nabo bari victim, ariko birimo birakorwa mu buryo buri VIP. Ikindi sindi bwemeranya Godfather avuga ngo baca abanyamahanga ibiki, tegeko nshinga ry'u Rwanda harimo ahantu bavuga ko umuturage ari umutungo kamere w'igihugu, sibyo? Hanyuma turimo turagura ngo ducuruze serivisi, ducuruze ubukerarugendo, nta zahabu nta nyanja dukoraho ntaki. So abaturage tugomba kumenya gutanga serivisi nziza, ahubwo nihabeho uburere, amahitamo, amategeko n'amabwiriza mazima mazima, hanyuma bigire gute umuntu wese bitangire muri aba bakuru tufata nk'ababyeyi babone ko ubusambanyi ari ikintu kizira kirura gisa nabi, babitoza abana barera mu rugo bagire gute. Ese wowe uraburi umupapa warangiza ugataha saa 9 z'ijoro ngo ari mu nama y'akazi, umukobwa wawe aziga guhera mu wa mbere kugerageza kaminuza mutaraganira mutaragira gute utazi iki, ibintu byose umutungisha amafaranga umutungisha abakozi, azagira uburere bwiza? Oya, azakura aziko amafaranga ari yo byose. So rero twifata abantu batoya ngo aribo tugira victime ngo tutwana ngo turi ngo mu gisimenti, warebye abari ahari VIP nka video nahaye Godfather nanze kuvugira hejuru nakabaye nayishyize hano nuko nasanze harimo ishusho ntakwerekana. Urakoze cyane anyano legend, open your mic. Yeah urakoze cyane Godfather. Ndewe ntabwo ndi buvuge byinshi, ndaza nunga mu byo kureshya aramaze kuvuga. Ubundi mbona impamvu uburaya bukomeje gufata indi ntera mu Rwanda, icya mbere ni government policy ijenje. Hari audio kare numvise yawe muri bariya abakobwa babashije gucika hariya bavuga ngo n'ubundi leta iyo bafashe irabajyana ikabafunga icyumweru kimwe ukwezi kumwe deni bakagaruka bagakorera amafaranga yabo. Ese ubundi leta yari ikwiye kubanza kwiga ese abakobwa nubwo turi kubafata tukabakura mu mihanda tukabajyana nk'ibyo bigo ngororamuco, ese nibagaruka barajyayo? Ese nibagaruka bafite amoccupation bari bujyemo? Naho kubafata ukabajyana ukongera ukabagarura bakirimo barakorera amafaranga n'ubundi, ngo tuba bino bintu byabo harimo amafaranga menshi cyane. Ejo bundi hari aho nagiye hano kezeni mu kabari, none usanga byafashe indi ntera baravuga ngo Las Vegas ni ibiki bihabera, ko winjira rwose ugasanga abana b'abakobwa bambaye saburi buri uko bavutse, abagabo nabo barimo barabamenaho amafaranga ko ibyo bibuno byabo n'ibindi bintu. Leta yonyine niyo yagafashe iya mbere, naho kuvuga ngo umubyeyi sarakora iki?
umubyeyi arakora iki kandi umwana ari uvuye mu rugo ajya gukorera amafaranga kandi akaza yanzanye, ahubwo leta ntishyiremo ingufu ivuga ati n'umwana nitumufatira muri iyi ngeso turagenda tumugorore, deni nyuma yo kugororwa turamushakira na okipesheni araza agahitiramo umwanya wo kongera gusubira muri bwa buzima yari arimo. Baba murakoze. Mbo kugira ngo twumve n'abandi ngende numva ibi bintu muvuga by'abana ngo bicuruza ngo abakobwa ngo bajya mu bubari ngo bakobwa byangiza iki kuri leta, bitwaye iki leta? Leta abo bantu muvuga yafunga izo ndaya yabafunga bashinje iki cyaha cyanditse muri itegeko ngo mwabaye indaya? Sanja ubibajije nabi, leta rega ni njye nawe ni abaturage bishyize hamwe. Okay. Ariko ibintu turebe hari abantu bajyaza bakanenga leta ngo leta ngo yagakoze leta, hari ibintu biri natirere mu bantu bigezweho ku isi nka bya bintu by'ubutinganyi n'uburaya n'ibiki n'ingeso n'irari ry'amafaranga. None se abo bakire muri kuvuga batamena abo bana amafaranga babe mu mihanda barayabamenaho, ni ku isi yubatse na hano ni uburaya. Ariko iki kintu cyose kandi narabikubwiye, ese kubera iki mushaka gukompara igihugu n'ibindi mubamo cyangwa n'ibindi mwanyuze? Isi ya none tusigaye tugendera sambamba ahantu hamwe twese bijya gusa tugenda turutanwaho ariko bijya gusa isi ukuntu iri kugenda. Reka twakire the future mbere yuko twakira the future mbere yuko nkwakira. Waramutse wiriwe amahoro amahoro bavandi gira impagarike n'ubugingo. Urabihorane murabihorane mwese bari kuri space nomeze mutese waw ewe nakateye hari ikintu nashakaga kuvuga kuri iyi subject Godfather. Yego. Hari uruhande rumwe Kalisa avuze rujyanye n'abakire ba bashobora kuba bari inyuma yo kwa hosti banjye, rero muragenda mukanzamurira mukazamuka n'ibidashobotse abantu mujye murekana izamurira abantu mbere yo kuzamura umuntu ari umaze kumucekinga ngo urebe hari umuntu urebe uzamuye ikibazo nk'uyu nguyu ntabwo abantu bose bavuga Sanja Crazy ntabwo muzamura abantu. Okay, nta kibazo. Thank you. Sa twakomeje. Naende kuvuga hari uruhande rumwe rw'abakire Crazy yavuze bafite cash bongera uyu mubare w'uburaya. Ariko hari urundi ruhande narwo wenda abantu batajya bamenya ruri inyuma yo kuba uburaya budateze gushira cyane cyane ubu ngubu. Umuvandimwe Abdul nasanze avuga bw'abana batoya bo muri za gisimenti na hehe, kandi abantu ntibakunze kubumenya. Ariko nigeze kubikoraho inkuru kera nkiri umwanditsi, nibajije ikibazo cy'ahantu indaya zishaje zijya. Abantu barabizi ko ubundi abantu bashaka turaya ngo dutembe itoto duto duto, ariko iyo indaya zimaze gukura zidafite cya kimero gikurura abagabo zijya hehe? Niko kujya kuri firidi, rero nagiye hariya rwose mu migina njya gushakisha indaya ishaje, ngira amahirwe mpura nayo ebana ndayicaza ndayiganiriza nti kushaje utagikurura abagabo wowe utunzwe n'icyo ubayeho uti ubungubu numerewe nabi. Ati ngewe wemererwa nabi? Ati murarwaye. Ati ngurira primus nkubwire. Iki primus se sinakiguze se? Baragihashye ndicara ndamubwira nti ngaho nsobanurira rero uko indaya zishaje mubaho. Ikintu yambwiye nta kindi, kubera ko iyo umuntu nk'uwo waje mu buraya ntagasubira iwabo aza ikigaragahita kwamira aho ngaho, icyo rero akora atumaho twaturumuna twe mu cyaro, ndetse yaba atafite n'abarumuna bagatumaho bo mu baturanyi
ati nimunyoherereza abana, ubu ngubu meze neza, narafatishije, mfite kashi, abana ndabashakira akazi, bige kandi bakora. Abana ababyeyi aho ngaho mu cyaro bakagurisha n'inka, ngo boherereje umuturanyi ukomeye cyangwa se umuvandimwe wabo uri i Kigali, bamwoherereje abana ngo agende ajye kubitaho. Ati barabanyoherereza bagera njya kubafatanya bugogo muri gare, nkahita mbagurira udukabutura tugufiya n'udusengeri, nkahita mbazana ku iseta nimugoroba nkababwira nti mwabana mwe ituru n'ibihumbi bitatu muzajya murya bibiri n'igihumbi. Ati se tuzajya abana bati none se tuzajya dukuraho abagabo bati nzajya mbaha pasi nzajya mbazanira abantu. Uko rero niko uburaya bugenda bukura. Abo bana bagenda baha, nibo usanga umugabo witwa Abdul yavugaga bahagararaze ku muhanda bari aho ngaho, baba bafite manager wa uri aho ngaho w'inda ishaje iri kubaha pase iri kubajonga. Ni ibintu biba bimeze nk'ubucuruzi bw'abantu, ni nka human trafficking. Ni ibintu icyo kintu nakoze. Ati nuko nguko abana ndaza nkabakodeshereje inzu, buriya utu tuzu two muri za Barinyahe na hehe ubona twabaga ari inzu usanga ari inzu y'ibihumbi nka bitanu ku kwezi, cyangwa byakabya bikaba ari nk'ibihumbi birindwi. Ati ndaza nkabashyira muri ako kazu nanjye ariko mbamo, ewana tukagenda tukajya ku kazi tugacakaza, nanjye nahura n'umuntu wasinze wa wundi ubona abantu bose babaye beza nanjye nkamukuramo makeya. Ibyo rero bikaba bigaragaza ko iyo secret yo kuzana yo kugenda abantu basaza bakazana abandi bagahamagara mu cyaro niyo yihisha inyuma y'icyo kintu cyo gutuma icyo kintu cy'uburaya kigenda kiyongera kandi kitanarangira, kuko hari ubukangurambaga bwo buba bukenewe cyane cyane dufite za minisiteri y'umuryango n'iterambere ry'umuryango, izamije prof ziba zikwiye gukora ubwo bukangurambaga cyane cyane mu byaro, bakumvisha abantu ko ubuzima butaba mu mujyi gusa. Abo bantu bakabikurana bakumvaga kuko ikintu kishuka abo bana bakaza biruka n'abo babyeyi bakohereza abana babazi ko ubuzima buri mu mujyi ari igitangaza. Aho rero niho hantu ruzingiye rutuma ubwo buraya butarangira. Nako kantu nagira ngo nze ntangemo contribution kugira ngo hazemo n'iyo side y'abakire nyine baha abantu bashukisha abantu amafaranga, ariko hari n'icyo kintu cy'indaya zishaje zigenda ziri sayikoringa uburaya mu bana muri barumuna bazo no mu baturanyi, ugasanga iyo secret ntirangira. Kandi hari icyo Saint Jacques yarabajije ngo byangiza iki kuri leta, kuko leta n'abaturage nk'uko Chris yarabivuze. Kandi ahangaha usanga u Rwanda rurirayinga cyane kuri resources humaines, kuko nibwo bukungu rufite. Iyo umuntu atakaza abantu rero kuyurebye usanga revo ya sida y'ibiswa iri cyane cyane mu rubyiruko ruri hagati y'imyaka 16 na 22. Abo ni amaboko igihugu kiba kiri kubura, ni resources humaines igihugu kiba kibura. Niyo mpamvu rero impungenge zo guhagarika ibyo bintu cyangwa se impungenge za leta mu kurwana n'uburaya zumvikana, zifite n'agaciro. Nako kantu nagira ngo ntongereho, murakoze cyane. Abo bafica taragenda hangana gato ya pre badufa what a second the future karame konumvise ibyo ngibyo si so gucuruza abantu abo bagore cyangwa abo bakecuru izo ndaya zishaje, iyo zifashwe bigenda gute? Icyo ni ikintu cya human trafficking gishobora kuba kitaramenyekana n'ubu cyangwa se kidahabwa agaciro gikwiye, ariko niko indaya nyinshi zishaje zimera. Kubera ko nk'ubu nk'abantu barara inde barabona indaya y'umukecuru, indaya ishaje iri aho ngaho yahoze mu burayi ikaba yarake ibiri heheze. Ni nka bya bindi bavuga ngo tutarabona mayibobo nkuru zikuze ngo z'abagabo ngo zijya hehe. Nibyo ngibyo rero niho hantu umuntu yibaza, usanga icyo ari ikintu nyine abantu bakwiye gufokasingaho, kuko ni akarisaci umuntu aba akwiye no gusharinga inzego zikabimenya
ni nayo mpamvu nyine ni nako kamaro kizo nkuru abantu bakora z'ubucukumbuzi buhabanye na bwa bundi bwa Beka. Okay, thank you so much. Chris, go ahead. Ngiye cyo nashaka kuvuga kuri The Feature, nkunze ko yaganiriye na The Feature. Buriya tunafite abari muri karite ebyiri, ahubwo uvuga ute noneho niki twakora kugira ngo duce intege abakiriya babo, kuko bariya bo indayibo ni bake ugereranyije n'umubare w'abakiriya, bona hakorwa iki noneho kugira ngo habeho ko abakiriya babo bacika? Ngira ngo guca intege abakiriya buriya biragoranye, kuko burya ahanini umuntu wifitiye amafaranga ye yakoreye yavunikiye abafite uburenganzira bwo kuyakoresha icyo ashaka, kandi iyo yujuje n'imyaka yo kujya muri ibyo bintu by'ubushurashuzi n'ibiki byose, ahanini usanga harimo ikibazo. Njye mbona protection yaba cyangwa se ikintu cyakorwa ni uguca intege icyo kintu cy'uburaya kiba bujyamo kuruta cy'abana bajya kuba exploite, kuko kubujyamo nyine nuko baba bafite ubwo bukene cyangwa se ayo mafaranga bagiye gushaka, buretse ko hari n'abantu bikundira ubusambanyi bisanzwe bigira mu buraya atari uko hari n'ikintu babuze. Ibyo rero mbona ikintu umuntu yafokasinga ari ukwinjiza muri abo bantu bajya mu buraya ikintu cyo kuba babureka cyangwa se bashaka ibindi bajyamo cyangwa se bakaba bashakirwa ibindi bajyamo. Ariko umuntu witwa ko ari umukiriya kujya kumukumira bishobora kugorana kuruta gukumira abajya mu buraya bishora mu mwuga w'uburaya. Impamvu nari nkubaje gutyo, have been Morocco, namaze nk'amezi atandatu muri Maroc. Muri Maroc umuco waho cyangwa itegeko ribigena baba bazi identite yawe, niba bazi ngo Crese nta mugore agira, ntango Crese ashobora gutahana umukobwa, nta mukobwa wagusura kuri hoteli naho uba kuri apartoma babonye haje umukobwa akaza kugusura atari kuri restora atari kuri hehe, ni ukuvuga ngo polisi barayihamagara direct. Ibyo rero twebwe sinzi ko hariya byashoboka. Na ikindi hariho gushyiraho ihame ndangagaciro ku buryo byigishwa kugera igihe umuntu wese azajya avuga ngo ngize ibyago bakamenya ko nanjye mba muri biriya, n'aka kazi ndakabura, donko bikaba ari ikintu giteye isoni. Ni ukuvuga ngo biriya bintu byacika intege, ariko ikibazo dufite ni uko muri bamwe mu bashyiraho ayo mabwiriza ngo ibyo bintu bikorwe nibo bashobora kuba harimo ari nabo nanone bakiriya babariye abantu. Ariko ndakubwiza ukuri ko habayeho kuvuga ngo ibi bintu ni urukozasoni, umuntu wiyubashye, umuntu uri mu nzego za leta, umuntu uri muri ONG, umuntu ugize gute uzajya ufatirwa muri iki kintu cyakagikekerwamo, demande yihuse kandi urabihanirwa gutya byacika intege. Ariko niba nka bya bindi byabo twabonaga asha defisari ikintu wenda tugeza nyumvaho nibiriya yumvise ngo se leta yabatwara iki igihe bavugaga ngo wavuze ngo bafunga ngo ibyumweru bakabarekura. None se mbwira nawe usibye kwaca intege gutyo, mbwira nk'ikintu wajya kubwira izo ndangura zikatira imyaka itanu se ngo abakobwa babinye bambaye ubusa ngo ahantu ngo muri prive muri private ngo leta ngo yabafunze imyaka itanu ngo yabakatira imyaka itanu. Sisi numva niho hantu ugenda mbwire ubaye nka leta wowe wabafunga ubabwira ati mbajije iki cyaha cyanditse muri iri tegeko. Ngira ngo ahanini Sandrake mbona hakwiye cyane cyane buriya no guhana ntago ari iyo priorite cyane leta ishyira imbere, ahubwo ishyira priorite yayo niyo kwigisha. Ni nayo mpamvu habaho no mu nshingano za RIB habamo ikintu cyitwa ngo gukumira abantu bakumva ko bakabanza gusobanukirwa no gucengerwa n'icyaha bakacyumva bakumva ko kugikora ari ibintu bishobora kubageraho ingaruka zikomeye. Numva ari cyo kintu abantu bagakwiye gushyiramo imbaraga nyinshi. Ariko burya nuko rimwe na rimwe nk'ibi biganiro tuba dukora hano usanga
turi gushaka guhana umuntu wahanutse turashaka kurebera ku bantu nyine bamaze kugwa mu buraya ariko buriya ba prince nibo bazi ikintu cy'umuco cyane wenda baza no kidusangiza ariko ibintu byose bipfira mu rugo ngira ngo bipfira mu burere ababyeyi baha abana bipfira mu burere dukura mu rugo buriya iyo umwana yakuze yumva ko adahabwa atumva ko hari ibyo agomba kuziririza atumva ko hari ibyo agomba kwirinda atumva ko hari kizira muri we niho usanga akura agashaka kubabaje cyangwa se agashaka gushaka ibyo gushakira mu zindi nzira nk'izo z'uburayi icyo kintu rero numva twanarebera no mu mizi kuko usanga ariho biba byapfire kugira ngo tuze kugira abana bazamaraya ababyeyi ugasanga hari ibyo bimye abana bagashaka kubyiha bakiri bato mu gushaka kubyiha bakajya gushaka ubushobozi mu buraya ibyo byose ni amafakiteri amwe n'amwe agenda atera ibintu nk'ibi bikaba bisaba rero ko ari ukwegeranya ayo mafakiteri yose noneho umuntu akayakubitira mu mizi kugira ngo bibe byagabanura mu buryo burambye naho guhana byo umuntu ushaka nta na rimwe ndabona gukaza ibihano bikuraho icyaha burundu niyo wavuga ko uhaye umuntu imyaka 10 kubera uburaya ntago byabugabanya ntago byabumara bishobora kugabanya ariko ntibyakuraho uburaya burundu kongera gukaza ibihano ntago bikuraho icyaha rwose ndumva nakongeraho ntibyoroshye ntago byoroshye ariko Oya ntabwo tugomba kugira intambara guhindura zaba yakasa mutwe hindura yuzu ehega reka mbese mwumvishe ikiboro njye numiwe reze niba bakubwira ngo aba batipe bararaka aravuga ati nyamirambo umva n'abakiriya babatwaye ese n'ahari muhakoranga bya bindi turi inyanza ariko ntabwo dukora mu izina rya Yesu katika jina la Yesu no haleluya katika jina la Baba niko ibi bintu ntekereza ko biribuze guhagarikwa kandi byanahagaritswe ni ugushimira ko byahagaritswe urumva ntekereza ko aricyo cya mbere kandi dushimire n'ababihagaritse
hanyuma mujye mubyuka mu byamagane niba ari n'ibyapa niba ari na flyer baravuze ko agomba kuba flyer ariko haraza space iza kuzamo abanyamategeko bazadufasha ejo hanyuma noneho tubivimuze tubisesengure ba future bazaze baduhereza ubwo butumwa bazatuzanira ubwo butumwa bw'ibwizo ndazishaje ntabwo nzi ko hari izindi zishaje ntabwo nzi ko hari n'indi zishaje kabisa Fidel Hello. Yes, jana rifite agatekerezo gato. Uriya, okay, biragoye kugira ngo abantu bacuraya kuko harabo bwinjirize. Kuzifunga abantu bafite business z'utubari n'utubyiniro kandi abo barasora. Ahubwo nje numva ikintu leta yakora cyiza. Nuko bakorera mu makoperative bakabashingira amakoperative bagashiraho n'umusoro. Bikajya bikogwa neza n'abantu bujuje imyaka. Ariko ntabwo wabyuka ngo ubwire abantu ngo uburayo ugiye kubukuraho. No, bafate ukuntu bafashe bazunguzayo bakabubakira amasoko. Nibafate n'abantu bakora umwuga w'uburaya babukore mu buryo buri professionnel. Kuko uburaya ni umwuga harabutunze mwe muri Canada no muri Amerika mufite abantu benshi muzi butunze. Aho kugira ngo babase n'ababapinageza base n'abagira ahubwo nibabishire bikogwe neza ku murongo. Kumba ari cyo cyagira ariko ubundi babareke murakoze. Toka stan. Munyumvira kakanda. Yaho gira icyo urenza. Uyu nguyu. Yereka ngira icyo ndenza. Ureke gato. Musore mu wanjye, Fide. Yes. Hello? Uti ni akazi. Fide ni umukiriya mwiza. Na uburetse gato. Can you be proud of that? Uburetse gato Fide fungura mike yawe. Fide. Nayifunguye. Baba yes. Mu Rwanda. Cyane mu Rwanda. Nizere ko muri abo bazafungura uzadufasha ukaduhereza abakiriya ba mbere bashiki bawe bakaza bakaba abakozi ba mbere. Are you ready? Shamama se ko nta mama ko nta mukobwa yabyaye. Niyo mpamvu uri kuri abashiki bacu nyakupfa we nuko nta mushiki wawe ugira. Ubwo urashaka okay bashiki bawe bahari wabarefera bakajya gukora ako kazi okay ari bintu the future yavuze reka manje nkubwire wowe niba nubwo wihakanye bashiki bawe imana n'ubwo uyu muntu asobanura igitekerezo cye wihakanye bashiki bawe byonyine wihakanye bashiki bawe urambwiza ukuri gahira barahire niba nta bashiki bawe ugira tuganire nk'abagabo tugani ikintu gishobora gutuma urambwe ngo ntabashiki bawe ugira suko igitangaza oya va nkubwire uvuze ko leta yabikora ikabishyiraho gahunda urukumva bikaba akazi tu kugira ngo tubigire professionnel sibyo yes kandi bringe yo sisters donc bikaba yes abavandimwe bawe nabo mfitanye isano ba hafi babakobwa beza barimo ukabazana bakababona akazi ko menshi nabo ntabashomeri ufite bashiki bawe cyangwa mfitanye isano Tabona kwinjira iyo mbabare ubishimye turashize ubishimye akabona nicyo cyamwinjiriza none ko bintu bidasaba certificate bamureka ziko amasaha uramutsubonye akazi bashaka umwana w'umukobwa kufite bavu abo muvukana benshi wahita uhamagara bakagahita waho ku kazi par example tuvuze nkowe na nko muri Serena bakeneye abantu basaje bahembe 1500 uburayo mu mafaranga menshi bazaje bahembe 1500 cyangwa 1600 cyangwa miliyoni ku kwezi mushiki wawe ndabizi ko wahita wirukanka niwe watwara wa mbere cyangwa mubyara wawe so uko wamuhatanga reference ukaburi gutanga recommendation ko ahubwo leta yabikora neza bikaba akazi aka kazi wakarefera mushiki wawe yes. Yes or no awi abonye ari aba so urumva rero ibyo uvuga nibugeza aho wihakana abashiki ukavuga ko nta nabo mama wawe yabyaye kuko nkubwiye byo nyine ndabizi no mutima urandakariye kandi nawe akabishimye ikibazo nuko wajyana amabana badakuje imyaka 18 ariko umuntu nimba ari mukuru urakoze cyane none se abo mufite bajya kwibagisha hanze bakaza bakubaka ama etage si uburaya bakora ko mutabavugaho nduma na accent ya utari n'umunyarwanda none se ndabizi gira kategori ukora uburayi wese ni uburayi bubu buri VIP bubu buciriritse umugabo ni igitangaza wihakanye bashiki bawe kuko utumva wabahuza n'icyo kintu ariko ukagira abantu inama kugira ngo bagiye babe uri igitangaza Fidel
nta kundi nyine nkuzungurije mutse nge navuze ngo oya awa kugira ngo bikogwe mu kavuyo byahabwa umurongo ibyo bitware muri leta zunze umwe za Zamburi ibyo turabyamaganye ntibikwiye na gato ibindi twabigezeje none se genda gakya tugende gakya twumvikane sibyo first of all tugomba gushimira inzego dushimira inzego zafashwa iya mbere zikagira gute zigaca bino bintu bakorezo panda gare bagafunganya izo ngimbi nabangavu nabasaza erega ibindi bibiri nta nubwo niko bafashe hariya urumva twaje kunyekana kuko biri henshi kandi barakomeza babifunge urumva barakomeza babifunge kuko ntabwo bikwiye naho ibitekerezo byanyu bitewe n'ibihugu muri mu uyu munsi reka mbazungurize umutwe ababwire ati ibyo ngibyo ntibishoboka mu Rwanda rw'uyu munsi reka dukomezanye na future agice yombi none se Godfa reka nkubaze akantu gato yego uzi ko hari ama NGOs ashishikariza abantu b'abagabo gukora ibintu by'ubutinganyi bakanabahemba nguhe fact nge nguhe naho ubushakashatsi bwakore aba joining ntabwo ari Rwanda aho Rwanda akajariza muri abantu ubona ko nababaye umuyumbe nkawe koko urashyigikira ngo bashake the future bajya mbere ibintu Fidel avuze binyibukije umuntu mu nteko wavuze ngo wabajije premier ministre ngo nyakuba minisitiri w'intebe ngo bari abana biba bakoresheje ikoranabuhanga ngo nta kuntu aho kubafunga ngo mwabarekura mukabaha akazi ngo bagakoresha ubuhanga bafite mu guteza imbere igihugu ngira ngo n'ibyo bintu birahuye neza neza kumva ko ushobora gufata umujura ukamuhemba akazi ni ibintu biri bizarre kuko uru Rwanda cyangwa se kino gihugu kiriraye kuri resources zibere nk'uko nigeze kubikomozaho kuba wakwifuriza umwana w'u Rwanda gukora koperative y'Uburayi aho gukora koperative y'ubuhinzi cyangwa y'ubwubatsi ni ikintu uhita wumva ko ntago gisonnye neza niyo mpamvu nanjye ngufashije kumuzunguriza umutwe Fidel abana b'u Rwanda abakobwa b'u Rwanda bakwiye hari ibyiza byinshi bashobora kujyamo bitari ibyo kujya kudandaza amagara kuko uwo mwuga sinzi n'ahantu wanditse sinzi niba ari umwuga wagira n'ubwishingizi umuntu akazagera mu zabukuru akenjoyinga pansiyo yarakoze uburaya sinzi ibyo bintu ni ibintu ntago waburera ntago wabutegura ejo hazaza h'abanyarwanda ni ibintu Fidel avuze yarakwiye kuretira parole ariko muri freedom of speech reka tumubabarire yego Fidel we Fidel hari koperative z'abahoze ari indayi zihari uzagende ubaganirize wumve ubuhamya baba batanga hari yirihuye Rwamagana Inyamirambo leta irimo irabafasha ngo basubire mu buzima busanzwe bahura n'abaganga kubera hungabana bagize noneho rero uzagenda ubaganirize numve ko rwose wakongera gutanga inama yo kuvuga ngo bakore koperative nabo bavuze ngo bajya Dubai bakibagisha uzarebe Dubai potapote ubanze urebe uko bimeze uzarebe izo video urebe uzaganire nabo wumve hari ufite etaje ariko adasinzira anywa droge yenda kwiyahura agapfa imburagihe nawe umubajije ntiyakwifuriza umwana we ko icyo yakijyamo so rero bujye nunaba umukiriya hari ukuntu ujija ku mucuruzi wawe ukamuganiriza ukamubwira uti ariko iki kintu nagishoramo mbaye byagenda gute ukareba ukumva ikintu naho rwose njye ntabwo nashyigikira ko mu bwenge dufite ari ukuvuga ngo nguki ngo hajyeho koperative ngo y'indayi ngo zibikore bizi zisore bageze bakabigisha ikinimba no kubyina umuco nyarwanda ko abakobwa bacu bazi gutega amaboko bose byibura bakajya bakabyaza umusaruro impano yo kubyina aho kugira ngo bajye kuba indayi ubwo baye umwe na Sean Jacques sasa mwanyumvise nabi njyewe navuze ngo aba bari ku muhanda nta kuntu baganirizwa bagashigwa mu matsinda
noneho bakajya baganiriza ku buryo bashobora kubivamo ariko babafite hamwe. Ako so mugabo urana turabasaziza nibyo bya sikura kandare ubu urete gato ibyo uvuze nibyo ntarahuye none zufide ijambo umusoro ryavuye he ni karita na koperative. Oya nakuze ngo saba imbabazi niba warenze ikintu ngo saba imbabazi wakwe mugabo ni igitangaza yewe. Hello, okay, imbabazi imbabazi ndazisaba turaziguhaye warukoze cyane murazimpaye okay.